Ndabakiriye mwese bene data, abakunzi bacu, abakunzi ba Pure Gold TV, abakunzi b'ibiganiro byacu hano kuri Pure Gold TV tuhagira ibiganiro by'Imana, cyane cyane ikiganiro cyitwa ijambo ry'umunsi. Muri iyi minsi tumaze iminsi dusenga, twarafashe ibihe byo gusenga iminsi 21. Uyu munsi tugeze ku munsi wa 12. Uyu munsi rero tugiye gukomeza dusenga, cyane cyane turabanza turebe ibintu 12 narebye mu ijambo ry'Imana bijya biboneka iyo ahantu hari ubuhembuke, iyo ahantu habonetse guhembuka, iyo imbaraga z'Imana zirimo zikora, icyo twita ububyutse, iyo tuvuga tuti Imana irakora ibikomeye. Hari ibintu 12 tugiye kuganiraho nabonye mu ijambo ry'Imana, tugiye kureba bijya biboneka iyo ubwo bubyutse buhari. Niba ujya ubibona, menya ko ububyutse burimo. Imana itugire neza cyane. Ariko si 12 gusa, hari n'ibindi byinshi cyane bijya biboneka iyo Imana iri kumwe nawe, iyo yamanutse, iyo umwuka akora, iyo hari imbaraga z'Imana, icyo tuvuga ngo iyo habaye ububyutse. Reka rero tubanze dusenge Imana, dusabe umwuka w'Imana aba ari we uza yiyoborere iki kiganiro n'ubundi tugezemo cyo gukomeza amasengesho y'iminsi 21 dusaba guhembuka guturutse mu ijuru. Reka dusenge. Mana Data, turagushimye ko uri kumwe natwe, turagushimye ko umwuka w'Imana waduhaye niwe uza akaduhembura, niwe uyobora ubwoko bwawe, niwe wayoboye abambere, niwe wayoboye Pawulo na Sila, niwe wabanye nabo, natwe uri kumwe natwe. Turagushimye Mwami kuko uwo mwuka wamuduhaye ari kumwe natwe, niwe ugiye kutwigisha ijambo ryawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen, amen. Bene data, muri hano ari ubwa mbere, nagira ngo mbamenyeshe ko amazina yanjye nitwa Jose Irumva, nkaba ari jyewe urimo kuyobora kino kiganiro cy'amasengesho y'iminsi 21. Niba uri mushyashya hano, ndakwakiriye mu izina rya Yesu. Ntabwo ukiri umushyitsi, ahubwo wamusangwa, kandi urazana n'abandi, mujye mufatanya kuza hano gukurikira ibiganiro byerekeranye n'ijambo ry'Imana ridukomeza ritwubaka hano kuri Pure Gold TV y'abakristo. Imana iguhe umugisha cyane. Abasanzwe namwe, Imana ibahe umugisha. Mwese ndabakiriye kandi ndabasuhuza mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Reka dukomeze. Tugiye kureba ibintu 12 bijya biboneka iyo ahantu hari ububyutse. Nubona ubirimo, ubibona, umenye ko ububyutse bwageze iwawe. Si 12 gusa, hari byinshi cyane tujya tubona iyo ububyutse bwaje. Ibyo 12 rero, iyo ahantu hari ububyutse haboneka kwihana no guhinduka. Ahantu iyo hageze ububyutse usanga hari imbaraga z'Imana mu muntu, mu bantu, abantu bagatangira bakihana, abantu bagatangira bagahinduka. Icyo ni ikintu kijya kidapfa kuboneka na rimwe. Ariko iyo imbaraga z'Imana zamanutse, iyo ahantu hageze ububyutse, usanga byorohera abantu. Imana ikora ku mutima, umwuka w'Imana ikora ku mutima w'abantu, bagatangira bakihana. Umuntu agasaba imbabazi mugenzi we, agasaba imbabazi ababyeyi be, ugasaba imbabazi inshuti zawe, aho mukorana uti mumbabarire, ugasanga hari ikintu cyo kwihana, abantu bagahinduka mu buryo bugaragara. Imana ishimwe cyane. Icya kabiri, ahantu hari ububyutse usanga abantu bizera Yesu, bakaba ibyaremwe bishya. Iyo umaze kwihana, haboneka kwizera Yesu. Bya bigirwamana wizeraga, bya bindi wizeraga, za nzira zindi wanyuragamo ukazireka, ugahinduka, ugatangira ukizera Yesu, kuko umwuka gukozeho. Aho hantu hari ububyutse bene data, ububyutse bwawe bwaje bwamanutse. Icya gatatu, ahantu hari ububyutse uhabwirwa nuko abantu babatizwa, barasenga, bakakizwa, bakagira kwizera, bagashaka kubatizwa. Abantu barabatizwa, ugasanga urugo rwose, abavandimwe banjye n'ababyeyi banjye, twese twabatijwe umubatizo nk'uwa Yesu, twabatijwe mu mazi menshi, twanezerewe. Icyo ni ikintu kinezeza cyane. Umuntu witwa Yohana Batista yaje abatiza abantu amazi menshi. Arababwira ati ariko hari undi uzazanye umuzanduta, uzababatiza mu mwuka wera, ariko mu mazi menshi ni ngombwa cyane. Usanga abantu bafite inyota yo kubatizwa mu mazi menshi. Aho hantu rero kirya gihe haba hari ububyutse. Imana ishimwe cyane. Icya kane, aho ububyutse buri, usanga abantu, abakozi b'Imana, bagira ikintu nita kurota.
bakarota bakagira viziyo, ugasanga abantu b'Imana bararota, umuntu akabyuka avuga ati narose mvujya kuvuga ubutumwa bwiza, narose mbatiza abantu benshi, narose abantu bihana, ugasanga hari abantu b'Imana bararota neza, bararota inzozi nziza, inzozi zo kuvuga ubutumwa bwiza. Hari ububyutse abakozi b'Imana bararota bene data, bakarota bagiye kuvuga ubutumwa, bakarota hari ababahamagara ngo baze bababwirize ubutumwa bwiza, bakarota inzozi nziza zigendanye no mu ijuru n'ibitangaza by'Imana. Icya gatanu, iyo abantu bafite ububyutse usanga umwuka abayobora, ikintu cyose bakoze, ikintu cyose barimo, aho bagiye kujya ntabwo biyobora, umwuka wera arabayobora. Iyo urimo ushaka kwiyobora, hari ahantu izindi nzira ushaka kunyura, umwuka wawe arakubwira ati stop umukozi w'Imana, ntugende hariya. Umwuka wakora buri kanya, haba hari umwuka w'Imana uri kuyobora abo bakozi b'Imana, uri kuyobora abantu b'Imana, uri kuyobora itorero ry'Imana. Umwuka arakora cyane, akaba uri uhayobora. Icyo gihe rero nujya gukora gahunda ukumva mu gitondo umwuka arakubuje ati ntujya aha, ntukore iki, jya umenya ko uri mu bubyutse bw'Imana. Icyo ni ikimenyetso cy'ububyutse bene data. Turebe icya gatandatu, ahantu hari ububyutse barasenga, bakajya mu muhanda bagasenga, abadayimoni bakabumvira, abadayimoni bakagenda. Niyo waba umudayimoni wa wundi ukomeye, wa wundi uhanura, kuko hari abantu baba barahawe impano n'abadayimoni, impano zo guhanura, akakubwira ibintu bikaba ari ukuri, akaba afite iyo mpano y'ubuhanuzi. Ariko iyo hari ububyutse, abantu b'Imana bafite imbaraga, umwuka ubarimo w'Imana umira umwuka wa Satani, ugasenga mu izina rya Yesu, abadayimoni bakakumvira, bakava muri wa muntu wari umupfumu ahanurira abantu ibintu bigaragara, ibintu byumvikana. Ariko umwuka w'Imana, iyo hari ububyutse, wirukana ba badayimoni, wa muntu agahinduka, ntiyongere kugira za mpano z'ubuhanuzi ahabwa n'abadayimoni, ahubwo agakizwa, agahabwa impano z'ubuhanuzi zituruka mu ijuru. Haleluya! Ngiki kizakwereka ububyutse. Icya karindwi, iyo ahantu hari ububyutse haba kurenganwa gukomeye cyane, haba kurenganwa gukomeye cyane. Iyo ahantu hari ububyutse bukomeye, Imana irakora, abantu barabatizwa, abantu bakihana, Satani agahunga, abadayimoni tukabirukana, indwara zigakira, maze hakaboneka kurenganywa. Kuko haba habaye ibintu bidasanzwe, habaye ububyutse. Ibintu bibaye muri society ntabwo biba bisanzwe, ibintu bibaye muri community yawe ntibisanzwe, ntibiboneka. Baribaza ati ibi ni ibiki, ni inzaduka. Maze abantu bagafungwa, hakaba kurenganwa, abantu bagakubitwa, ibintu bigakomera. Reka dukomeze turebe icya munani, iyo hari ububyutse, abakozi b'Imana ntabwo bacika intege, kuko barenganywe, ntabwo bacika intege, ahubwo umwuka w'Imana urabakomeza, ugakomeza ugakorana nabo. Ahantu nibona hari ububyutse, hakaba kurenganywa, hakaba kwicwa kubera inzira y'Imana, hakaba gukurubanwa, bakakurenganya, ugakubitwa, ukajya muri prison. Ikizakumenyesha ko umwuka w'Imana ahari, kizakumenyesha ko ububyutse bwaje, nuko abantu b'Imana badacika intege, nuko abantu b'Imana badacika intege mu bibazo bafite, nuko umuntu w'Imana adacika intege kuko yarenganywe, nuko umuntu w'Imana akomeza agasenga, ahubwo noneho akagera ku rundi rwego rwo hejuru, akagera ku ntera yo hejuru mu buryo bw'umwuka. Imana ishimwe cyane. Iki ni cyo kizakwereka ko hari ububyutse, nuko umuntu w'Imana atazacika intege kubera akarengane, kubera ko akubitwa, kubera ko afunzwe, kubera ko ahowe Imana, azakomeza. Icya cyenda, aho ububyutse buri, abakozi b'Imana barasenga, usanga basenga cyane, kandi Imana ibumva vuba pe, ibumva vuba, uzabibona rwose. Hari ububyutse, usanga abakozi b'Imana babyukira mu masengesho, babyuka mu ma saa 9, babyuka nijoro bagasenga, ugasanga bafite umwete pe, amasaha 24. Ugasanga umuntu ari muri bararara sota kireso dokopa kirisikipi, agasenga yuzuye imbaraga z'Imana, agasenga mu ndimi, agasenga aho ari mu gikona, agasenga aho aragenda, agasenga atwaye imodoka, agasenga aho ari mu rugendo, ugasanga arasenga Imana, arakonegita n'Imana. Aho haba hari ububyutse burya, usanga abantu b'Imana basenga cyane.
kandi uko basenga niko Imana ibumva vuba ikabasubiza, ukabona imbaraga z'Imana ziramanutse mu buryo bugaragara, ibitangaza bigakoreka, abantu bagakira, imbaraga z'Imana ziraboneka bene data. Uko abantu basenga rero, uko abantu basenga kubera ububyutsi, aho bari basengera umwuka wera aramanuka. Aho umwuka yamanutse usanga abantu bahinda umushyitsi, usanga ahantu hanyeganyeze, usanga umwuka w'Imana anyeganyeje ibintu bikanyeganyega kubera imbaraga zo mu ijuru. Imana iba yamanutse, icyo ngicyo uzakibona, imishyitsi n'ibishyitsi biraba, ibishyitsi bikaba kubera gusenga, ukumva ahantu haranyeganyeze kubera gusenga Imana, kubera imbaraga z'Imana zamanutse. Ntabwo ari uburyo bubi, ahubwo imbaraga z'Imana ziraza zishake you. Usanga ahantu nyine babaye shekeni, umujyi ukaba shekeni, ugasanga abantu nyine banyeganyeze mu buryo bukomeye kubera umwuka w'Imana. Aho ububyutse bwageze, aho hantu Imana iyo barimo gusenga, iminyururu ivaho, iminyururu ibaboshye iracika bikagaragara, iminyururu ibaboshye iracika bikagaragara. Hari abari muri prison baboshye, iyo abantu basenga Imana, bagasenga imbaraga z'Imana zikamanuka, iminyururu ivaho muri ako kanya, inzugi zigakinguka. Ibyo ni ibintu tubona mu ijambo ry'Imana kandi by'ukuri. Iminyururu y'umutima iracika, ibikuboshye by'uburwayi biracika, imbaraga z'Imana ziraboneka, maze hakaba ububyutse bukomeye cyane biba bigaragara mu by'ukuri. Iyo rero icya cumi na kabiri aricyo nsorezaho, ni byinshi cyane. Icya 12, inzugi zikomeye z'ibyuma za prison zirafunguka, nta muntu uzikozeho, zikifungura kubera gusenga. Ububyutse butuma abantu basenga Imana ikabumva vuba, kuko bafite kwizera, bakonegita n'Imana kubera imbaraga z'Imana. Icyo gihe bitangaza birakoreka, abantu bakagira ubwoba, abantu bakabaza ati habaye iki, hakaba gutabaza, ariko bakavuga ati ntibisanzwe, hari imbaraga z'Imana. Bene data, reka turekeye tuzakomeza, noneho nzabasomera aho nakuye ibi byose, nabikuye mu ijambo ry'Imana. Hano kuri Pure TV twibanda cyane cyane ku ijambo ry'Imana, nta handi nkura izi information mbaha, ni hano muri Bibiliya yera, ni mu ijambo ry'Imana nsoma. Bene data, ijambo ry'Imana nirwo rufunguzo, kuko iyi Bibiliya yera nubwo bavuga ngo yanditswe n'umwana w'umuntu, ariko yahumetswe n'Imana rurema ishobora byose, yaremye byose. Imana iri hejuru ya byose, Imana yandemye, yakuremye, yaremye byose tubona. Nkunda gutanga ikigereranyo, Imana yaremye iyi si, iki gishushanyo cy'isi, niyo yaremye isi yose. Tubisoma muri Bibiliya yera mu Itangiriro. Ndahakunda cyane, nkunda igitabo cy'Itangiriro cyane. Imana yaravugaga bigakoreka. Imana rero niyo nahisemo gukurikira, yaremye ijuru n'isi. Hari imana nyinshi, basogokuruza banjye basengaga ibigirwamana, ariko nge Jose mu gihe namenyaga agakiza, ntabwo nakurikiye imana za basogokuruza banjye, nakurikiye Imana yaremye ijuru n'isi, kandi iramfasha. Ikintu kibinyereka ni ukwiranganiriza, ikampa amahoro, ikampa umunezero, ikankomeza, ikanyinjiza mu bubyutse nk'ubu. Imana yanjye iriho kabisa, kandi ijambo ry'Imana cyo rivuga nagiye nkibonaho, nkabyibonaho, nanjye iranyobora. Ntabwo mpfa gukurikira gusa, nakurikiye Imana y'ukuri yaremye ijuru n'isi. Reka dusenge. Mana, turagushimye cyane, turagushimye kuri Imana ishobora byose, turagushimye kuri Imana izi byose, turagushimye ko utari bayari, nturi dagone, turagushimye ko ukora ibikomeye. Haleluya! ndagushimye kuriho kandi uzahora biteka. Ndagushimye ibyo ukora, ndagushimye ububyutse, ndagushimye ko dusenga imbaraga zikaza, tukagira ububyutse, tukagira guhembuka, bihembuwe n'ijambo ryawe. Ndagushimye Mana. Sabiye bene data turi kumwe muri aka kanya no kuri Pure TV, ndabasabiye abakurikira bose, niba yaba umwe, ndamusabe ngo umugisha, dukomeze tubane mu mbaraga zikomeye mu buryo bw'umwuka, dutegereje ibyo gukora, dutegereje ibyo kudukoresha. Urakoze Mwami, dufashe umunsi wose, dukomeze duhe umugisha, tukunezere, tugushime, tuguhimbaze, tukuvugire. Umwuka wera ari wowe ukora muri twe. Urakoze kubyumvise byose, mbisabye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Bene data,
twari kumwe mukomeze munezezwe n'aka karirimbo. Indirimbo y'indirimbo y'igiheburayo ariko ni indirimbo nziza cyane ihimbaza Imana kandi indirimbo rwose ifite amavuta. Ikomeze banezeze dusoza dusezeranaho tuzakomeza ejo tuzacika. Haleluya. Imana iguhe umugisha. Imana ni Imana ikomeye niko baririmba ifite imbaraga kandi ngo tuzaba mu murwa w'Imana, tuzaba muri siti y'Imana, tuzaba ku musozi w'Imana i Siyoni. Ngo komeza kuwiteka, komeza mu nzu ye, turi kumwe tuzabana kandi ngo we nanjye tuzaba abantu b'Imana, tuzaba abantu bayo niko baririmba kandi Imana nayo izaba Imana yacu. Nta rupfu ruriyo, nta mibabaro mu ijuru. Umva amagambo meza n'amagambo ahumuriza n'agashima ngo haleluya. Imana yacu ni Imana iriho, Imana iriho. God reigns. Ni Imana nyine ifite ubwami. Haleluya. Imana yacu ni Imana ikomeye, almighty reigns, ikomeye kandi iriho. Imana itugirire neza cyane. Reka tunezerwe Imana yacu, tunezerwe kandi tuyihe icyubahiro. Tunezerwe Imana, tuyihe icyubahiro. Reka tunezerwe kandi twishime Imana yacu, ikomeze ihabwe icyubahiro. Reka tunezerwe Imana yacu twishimye kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro kigwe hejuru. Bakomeza babisubiramo, Imana yacu iteka tunezererwe. Imana yacu ni Imana iriho kandi ifite ubutware. Haleluya. Izahoraho iteka n'iteka. Oh haleluya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.